dutera twebwe umwanzi uko RPF yadufayininga umwanzi umwanzi yari ingabo za Habyarimana leta twarwaraga nayo yadufayininga umwanzi nk'umututsi nk'umututsi niko byari bimeze nyuma intambara ikomeje nibwo imishyikirano yaje kuba nibura leta yumva ko ivugana n'abanyarwanda ariko mbere nta nubwo yabitaga abanyarwanda ntabwo yatwitaga abanyarwanda yavugaga ko turi inyamaswa turi abantu bafite amatwi bafite imirizo bafite byose inyenzi n'andi mazina ameze gutyo niho byaturukaga ariko RPF yo mu myumvire yayo kwari ukubohora u Rwanda n'abanyarwanda nabo basirikare twarwanaga n'abanyarwanda n'abanyarwanda iyo bamwe badusangaga twarakoranaga hari abadusanze benshi cyane hari abadusanze tutagombye kubafata ku rugamba hari abaje hari abizanye tujya no gutera hari n'abavuye mu Rwanda baraza ndibuka umunsi dutera tutarinjira mu gihugu twahagaze ahantu hafi y'umupaka dupanga uko turi bwinjire nabonye abasirikare babiri ntarinzi mbona bari kumwe n'abakuru mbona bari kuri karita y'u Rwanda bereka mayira mbwirwa ko ari abasirikare bavuye mu ngabo z'u Rwanda barimo witwa Kayibanda n'ubarahari agomba ko yaravuye mu gisirikare so ku rugamba rero icyo RPF yashakaga kwerekana ko hashobora kubakwa igihugu gihuriwemo n'abanyarwanda bitandukanye na politiki nyine y'ingabo za Habyarimana na Habyarimana bumvaga ko politiki ariyo guhezwa mu ikubitiro bwa mbere 1991 icyenda ntabwo habayeho gufata abasirikare ba leta icyo gihe muri 1990 nitwe twafatwaga ku rugamba natwe inkomere zacu zo zafatwaga twe twari tutaragira imbaraga zo gufata abasirikare ba Habyarimana ku rugamba uwo twafashe numwe gusa cyangwa babiri umunsi wa kagitumba itariki ya mbere yo kwakira twafashe umusirikare umwe turamurarana tugumana nawe ahubwo bugiye gucya nka saa 11 aradutoroka ajya ku ruhande rwabo niwe wazanye baduteye barasheret Fred niwe waje abazanye undi musirikare twafashe ni umusirikare witwa Kaporale turi ku nkiko mu cyumweru cya kabiri nawe yaraje tumarana igihe naho yari yaje kugira ngo aze gutata arangije nawe aratoroka asubirayo ariko abasirikare bacu bose bafashe muri 1990 abari barakomerekeye hariya muri parike bose barabicaga nta numwe basigaranye 1991 tugize imbaraga dutangiye kurwana neza nibwo twafataga inkomere zabo twari dufite sikibe bakaziheka abasirikare bakazijyana mu sikibe bakabavura twagumanye nabo kugeza 1993 ubwo habaga guhinduranya abasirikare ku mpande zombi abari barafashwe nibwo abenshi bagarutse nahangaha abandi tugumana nabo buriya twagiye kurangiza urugamba 1994 RPA imaze kuvanga abasirikare benshi ba XFR mu ntambara yose guhera 1990 RPF yahuye na challenges nta gihe na kimwe RPF itabaye challenged ari 1990 RPF itera abasirikare uko baje bava mu kindi gihugu binjira ibyo bahuye nabyo ntabwo ari ibintu bari barateganyije ntabwo RPF for example yari yarateganyije ko izahura n'abafaransa iganahura n'ingabo za Mobutu za Congo zaje gutabara Habyarimana iyo yari challenge ya mbere ntabwo yari yarateganyije ko izapfusha abayobozi bakuru mu ngabo bakurikiranye mu gihe gitoya ntabwo yari yarateganyije ko hazaba genocide so RPF mu rugendo rwayo rwose rwo kubohora igihugu yagiye ihura na challenges zikomeye cyane ariko challenges zikomeye aho kuyisenya no kuyica intege zarayubakaga kimwe gihe ikindi so nyuma muri 1994 rero genocide ibaye iyo yari challenge ikomeye cyane nini cyane yakabaye ndetse inaniza RPF ku buryo RPF itashoboraga kuba yakomeza kubaka igihugu ariko iyo yari test ikomeye cyane kuri RPF no kumbaragaza icyambere even ideologically yari challenge ikomeye cyane yari ikomeye ideologically kubera ko abana benshi muri iyo myaka yabo iyo bumvaga cyangwa se bakabona bene wabo bapfuye
kugira ngo ugume muri wa murongo wo kubaka igihugu ntuje mu murongo wundi wo gukora nk'ibyo bari abakoraga urumva ko aho byasabaga imbaraga zikomeye cyane ntabwo ari ibintu byari byoroshye buri iteka iyo mugiye gutangira inama z'umuryango muririmba indirimbo y'umuryango ariko naboneraho umwanya wo kubabwira uko yaje iriya ndirimbo yatangiwe n'umwana wari uvuye ikibungo aje mu nkotanyi 91 araza ari mu training wing niwe wayiririmbye bwa mbere avuye ikibungo niwe wayiririmbye bwa mbere ari mu training wing arangije training ye urugamba rwa mbere yarapfuye ariko uniti zose zihita ziyifata zirayiririmba ibindirimbo y'umuryango ku buryo muri 1992 cyangwa 1993 muzahitito yanyibutsa igihe amashyaka yose ahurira ku murindi amashyaka yose PL PSD MDR kiriho kandi amashyaka yose igihe ahurira ku murindi nibwo bwa mbere indirimbo y'umuryango twayiririmbye iririmbwa na unit ya 101 ariko yaraturutse ku mwana nk'uwo nguwo hari abana benshi rero abo bana rero bavuye mu miryango yabo bari mu nkotanyi bakaza guhagarika genocide urumva uko byari bimeze guhagarika genocide bagakomeza kubaka igihugu iyo ni challenge ikomeye cyane ideologically ni test ikomeye cyane kuri RPF ariko kubera ukuntu RPF yari yubatse ideologically ikomeye mu myumvire yatambutse ibyitwa sentiments ikomeza kureba igihugu imbere yacyo nyuma ya genocide cyangwa se mu guhagarika genocide of course birumvikana habaye ubwitange bukomeye cyane tujya tubivuga buriya mu guhagarika genocide nibwo RP yapfushije abasirikare benshi kurusha bo yapfushije mu myaka yindi ine yose mu bwinshi bw'abasirikare kuko nkuko mubizi genocide yakorerwaga ahantu hose kandi ikorwa n'abantu benshi cyane intera hamwe XFR bari 70,000 abajandarume 30,000 intera hamwe zari kuri buri musozi wose no muri karitsiye yose barwana n'19,000 bya RPA 19,000 nibikeya ku gihugu cyose kuguhagarika genocide urumva ko ubwitange bwari bwinshi n'abasirikare bagapfa ari benshi cyane ariko kubera ko muri iyo myaka ine RPF yari yarakomeye cyane mu mitekerereze no myumvire yo kubaka igihugu nta challenge yashoboraga kuyibuza gukomeza birumvikana ko igihugu nyuma ya genocide cyari cyashize completely cyashize nta kintu na kimwe nta institution ihari institution yari ihari ni imwe gusa cyangwa n'ebyiri hari RPF cadership na RPA nizo institution zari zihari mu gihugu nta kindi cyari gihari nta mafaranga nta ki imbaraga rero zatubye RPF inyura muri iyo phase ya genocide ikajya muri phase ya reconstruction no kubaka igihugu still ni leadership ya RPF kuba RPF yaranyuze muri iriya phase y'94 igakomeza umurongo wayo itawuteshutseho kubaka igihugu iyo ni test ikomeye cyane ni ikizami gikomeye cyane kuri RPF yatsinze kitashoboraga gutsindwa mu buryo bworoshye cyane ariko kubera ideology ya RPF byarashobotse kandi urubyiruko birumvikana ndwo rwari ruhagaritse genocide rufite responsibility ku gihugu cyose responsibility ku gihugu nta rundi rwego rwari ruhari mu gihugu RPF cadership yari ntoya cyane ni ukuvuga ko institution yari hari ni RPA gusa yahagaritse genocide niyo yakoraga local administration niyo yakoraga justice niyo yakoraga police niyo yakoraga gendarme niyo yakoraga izi institutions zose niho zaje kuyubakira ni ukuvuga ko urwo rubyiruko rwabohoye igihugu rugahagarika genocide rugashyiraho stability niho ibi byose ni imyumvire tubishingiyeho nta cyaduhagarika gutera imbere kubera ko n'ingero zatanzwe ko nta munsi n'umwe guhera urugamba rwo kubohora igihugu rutangira nta munsi n'umwe RPF itabaye challenged ni ukuvuga ko challenges nizo mbaraga zacu
challenges nizo mbaraga zacu ntabwo challenges tuzibonamo inzitizi ahubwo duhangana nazo zikaduha imbaraga muri za 9 na 2 abo basini yakadazi bose bara PF His Excellency yabazanye ku rugamba abazana ku murindi bamuzeye Tito babigisha abasirikare babigisha imbunda ba SG bajya mu ishuri rya gisirikare rya Karama ariko uwitwaga commissioner wese wa RPF umusirikare wese ku rugamba na senior commanders abayoboraga mobile forces na members ba high command iyo yahuraga na commissioner wa RPF yamuteraga isaruti nubu niko bimeze aba bakararisi turabubaha cyane kuko commissioner wa RPF abari ahagarariye RPF ntabwo ubona ngo ni Clarissa ubona RPF so iyo discipline buriya discipline ni ikintu gikomeye cyane niyo value ikomeye mu bintu byose itanga umurongo w'ibindi byose uyo igihugu gifite a disciplined youth ntacyo kitageraho ideological clarity nuhu yikura ubuhanga ubushakashatsi guteza imbere igihugu kugiharanira kukirwanira byose bituruka kuri discipline ideology nziza ituruka kuri discipline ikindi kibazo gitandukanye n'ibindi babajeje ni ikibazo cyo gupfusha abayobozi ku rugamba birumvikana buriya kiongozi yapfuye ku rugamba hari igihungabana usibye na Red Fred buriya twagiye dupfusha n'abandi bayobozi benshi cyane buriya hari abayobozi benshi commanders batandukanye beza cyane mu bitero byose byabaga buriya nta gitero kitutapfushaga kamanda icyo gihe rero uniti cyangwa abasirikare bayoborwa bagira mu akantu ariko RPF cyangwa RPA yatandukanyaga umuntu ku rugamba na objective abantu barwanira njye nibuka Red Fred apfuye ntabwo abantu benshi babimenye byarahishwe byamenywe n'abantu bakeya cyane ariko gende mu babimenye uwo munsi ariko ku bwanjye ku giti cyanjye n'abandi twari kumwe ntabwo nge nabonye hariho guhungabana nge nabwiye abo twari kumwe narabwiye okay arapfuye ariko iyi ni challenge kuri twe therefore tugomba gukomeza urugamba byanze bikunze ariko ikindi amaze gupfa of course abantu bari reflectinze bose icyifuzo cyari uko His Excellency yahita agaruka aho yari ari muri Amerika yiga buri muntu wese yumvaga ari icyifuzo afite mu minsi mikeya tugira amahirwe tubona aragarutse ku buryo n'ibibazo byari byatangiye kugaragara byinshi cyane byahise birangira uretse ku bibazo byo twatangiranye nabyo tugitangira tukinjira mu Rwanda twatangiranye n'ibibazo bikomeye ariko nta gap nimwe ya leadership yabaye ku buryo His Excellency yahise ibintu byose abishyira ku murongo kandi yarategerejwe na benshi cyane ni nacyo cyizere cyari gihari nyuma y'ibyo bibazo byose rimwe na rimwe nubwo tubyibuka nk'ubu nibwo umuntu aterera amaso inyuma ukibuka abana bangana namwe basigaye hariya mu Mutara ukibuka abana bangana namwe basigaye ku ma defense atagira ingano bari scattered hari abari scattered hari nubu ngubu ejo bundi bakora imihanda ya Kagitumba Kayonza bagenda bacukura bagakoreza za mukotanyi twirwa duhamba hariya Kanombe ariko iyo sacrifice yabaye ntabwo ishobora kugendera ubusa ntabwo yaba ubusa kuko abana bangana namwe they didn't quit ntabwo bahunze kandi mu conditions zikomeye cyane zitoroshye araho twaciye dusanga umwana arahagaze n'imbunda ye urugondo rwamufashe mu mavi akana gato cyane gafite nk'imyaka 18 ukibaza ugashaka kumubaza impamvu ahagaze naho yapfuye kera amaze nk'icyumweru kubera ko hakonje ntabwo yaboze arumye araho ngaho ariko abamureba bagakomeza intambara ntibahunge ntabwo rero abantu baba baraciye buri ibyo ngo muri stability muri uyu musige wubatswe muri aho tugeze ngo urubyiruko rw'ubu ngubu ngo rwahunga za challenge navugaga no izi challenges hari ntabwo wazihunga ni challenge nziza cyane ntabwo ari challenge nk'izo abantu banyuzemo kandi means na ways zirahari zo gushobora guhangana n'ibyo bibazo
nibyo bibazo nkubu u Rwanda in the next 20 30 40 years tutabaye a middle class economy yabiri betrayal ku gihugu cyanyu kuri uru rubyiruko rufite everything including the current leadership.